Muri inama yitabiriwe na Madame wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame, Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana, yagaragaje ko kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi bikwiye kuba umwanya wo kwamagana abagitsimbaraye ku mugambi wa Jenoside bari mu mutwe w'iterabwoba wa FDLR ukomeje ubwicanyi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta nkomyi. Iyi nama ni itubera umwanya wo gukomeza kuba maso no gusesengura amateka tuyavomamo amasomo akwiye y'ejo hazaza yo kwereka isi ko ntibizongera ukundi itarubahirizwa. Amasezerano mpuzamahanga ku kurwanya Jenoside hari abadashyirwa mu bikorwa ngo bugarijwe na Jenoside barengerwe. Ku mipaka y'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abakoze Jenoside mu 1994 n'abambari babo bakomeje gucumbikirwa no gufashwa na Leta ya Kongo gukomeza ubwicanyi bwabo. Nimuzamura amajwi yanyu nta kwibuka nyako gushoboka mu gihe ibyaha byamennye amaraso y'inzira karengane bigikomezana n'ubu nyuma y'imyaka 30. Hagaragajwe ko kimwe mu bibazo u Rwanda rwahanganye nacyo ari ugutanga ubutabera ku barokotse. Domitila Mukantaganzwa wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rw'igihugu rw'inkiko Gacaca yagaragaje ko guca imanza za Jenoside bitari ikintu cyoroshye. Le premier grand défi qu'on a rencontré, c'était la présence parmi les Inyangamugayo d'un grand nombre de personnes qui avaient eux aussi participé au génocide. Imwe mu mbogamizi zikomeye twahuye nazo nuko mu Nyangamugayo twari dufite harimo n'abagize uruhare muri génocide. Muri abo bagiraga ku 46 mu Nyangamugayo 160. Murumva ko ari umubare munini. Ibi byatumye dukora amatora kugira ngo dushake abasimbura. Iyindi mbogamizi twahuye nayo ni ingengabitekerezo ya Jenoside yari igihari ku rwego rwo hejuru. Abantu bamwe bateraga ubwoba izo nyangamugayo ndetse bakanica abacitse ku icumu ndetse n'abashaka gutanga ubuhamya bakabica. Ndibuka umwaka wa 2007, umwaka tubereye mubi cyane ku gihugu, aho abacitse ku icumu bishwe ndetse n'izi nyangamugayo muri icyo gihe. Ikindi kandi hari inyandiko nyinshi twakoreshaga muri Gacaca, izo zarangijwe zijugunywa mu bwiherero ndetse ibyo bidusaba kongera gukora izindi. Indi mbogamizi ni uko imiryango mpuzamahanga itumvaga na gato ibyo turimo. Benshi bazaga kumbaza ibibazo, abandi bakambwira ko ibyo turimo ntacyo bizatanga, ko ahubwo icyo twagombye gukora ari ukubabarira abantu bose bikarangira. Abashinze umuryango Avega uhuza abapfakazi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi banaboneyeho kumurika igitabo bise Entendez-nous, bivuga ngo nimutwumve. Banditse bafashijwe n'umufaransa witwa Daniel Lescornet. Umwe mu bacyanditse muja wayo Esther avuga ko iki gitabo kivuze byinshi mu rugamba rwo kongera kwiyubaka ku barokotse Jenoside. Ni uguha ubutumwa umuntu wihebye. Kwiheba ntabwo ari ibyacu twenyine. Abantu bagira byinshi bituma bashobora kwiheba, ariko niba ubona twebwe twarihebye tukavayo, niba kuri twebwe byarashobotse, icyakunaniza ibyawe ni iki? Niyo n'ubwo butumwa bw'ingufu bwo kuvuga ngo sigaho wiheranwe, shaka ubufasha nk'uko natwe twabushatse, uveyo. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana yagaragaje ko Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 yagize ubukana kubera umuco wo kudahana muri Repubulika ya mbere n'iya kabiri. La culture de l'impunité a joué un rôle majeur dans la participation massive de la population. Umuco wo kudahana wagize uruhare rukomeye mu gutuma abaturage benshi bishora muri Jenoside, kwitabira ubwicanyi byateraga ishema, abitandukanyaga nabwo bagafatwa nk'ababangamiraga inyungu z'Abahutu. Tariki 25/5/1963, u Rwanda rwashyizeho itegeko ry'agahomamunwa ryavugaga ko nta gukurikirana bishe Abatutsi. Iryo tegeko riherekejwe n'imvugo z'urwango z'abanyapolitiki ryeretse abicanyi n'abaturage basanzwe ko kwica Umututsi byari bikwiye ko bitari icyaha gihanwa n'amategeko. Inama mpuzamahanga kuri Jenoside yahuje abarenga 300 baturutse hirya no hino ku isi, biganjemo abashakashatsi, abanditsi, abanyamategeko n'inzobere zitandukanye muri politiki n'amateka ku rwego mpuzamahanga. Nete Olive, i Kigali.